Don't wait. ntabwo ari ngombwa, ntimukwiye gutegereza. Older generation, you're like me. You're getting old. Mwebwe mukuza murimo mumeze nkanjye, murimo murasaza. You're gonna die. Muzava muri uyu mubiri. Help the younger generation while you have time. Nimutangire mufashe abakiri batoya mugifite umwanya. And younger generation, young ladies, get you a mentor. Hanyuma mwebwe batoya, abakobwa namwe bagore mukiri batoya, nimushake abazajya babagira inama muri abo bakuze. Let the older lady. Icyubahiro cy'Imana gusigwa, amavuta y'Imana yari ari kuri we. The people were weeping as she preached. Atangiye kubwiriza gusa, abantu amarira atangira kugwa. And the women looked to her to give them counsel and wise counsel, and they know her heart. She loves Jesus with all of her heart. Abagore bose bari bahari niwe barebagaho bamushakiraho inama nzima, kubera ko bari bazi ko akunda Yesu n'umutima we wose. She mentors young ladies. Yatozaga abagore bakiri batoya. She teaches young ladies. Akigisha abagore bakiri batoya. She pours her life into young ladies. Hanyuma ubuzima bwe akabusuka muri abo bagore bakiri batoya. She teaches. Nuhe mubyeyi wubaha Imana ujya kureba kugira ngo aguhe inama nzima. Who poured into you? Ninde ugusukamo ubuzima bwe? What lady has made the most difference in your life? Ninde mubyeyi wubaha Imana wahinduye, wagize impinduka nziza mu buzima bwawe? When you have problems in your marriage, what other lady do you talk to? Kuntebe yayo y'ubwami. And the Son sits at the right hand of the Father. Urabizi ko umwami Yesu yicaye iburyo bw'Imana Data. And I don't know what is happening in heaven. Ntago nzi uko birimo kumera mu ijuru. But I suspect that God with his elbow goes, Son, look down there. Ariko ndatekereza ko Imana irimo kubita inkokora Yesu uvuga ngo mwana wanjye reba ibirimo bibera hariya. They're worshiping you. Reba ukuntu barimo baguhimbaza. They're singing praises to you. Barimo baraguhimbaza. That's why you died on the cross for them. Iki ni cyo wapfiriye ku musaraba cya gihe. And I picture that in heaven. Ndimo natekereza ko ari byo birimo kuba mu ijuru. But that great cloud of witnesses. Hanyuma nicyo gicu cy'abahamya benshi. I don't know. I wish I knew. Ntago mbizi ariko ndifuza yaba nabimenyaga. I don't know how much they can see. Ndimo ndibaza bo icyo batekereza igihe bareba hasi. I don't know how much they can hear. Ntago nzi ibyo babasha kumva uko bingana. But when I get to heaven, I'm not going to be surprised. Ariko ningera mu ijuru ndibaza ko ntazatungurwa cyane. If they can see us worship and hear us worship. Kubera ko ndibaza ko batureba bakatwumva turimo guhimbaza Imana. This week has been an interesting week for me. Icyumweru cyose cyabaye icyumweru cy'umugisha kuri nge. This is my first visit to the great nation of Rwanda. N'ubwa mbere nsuye igihugu cy'u Rwanda, igihugu cyiza cyane. And I'm trying to learn your history and learn about you. Hanyuma ndimo nshakisha kumenya amateka yanyu, kumenya byinshi kuri mwebwe. And one of the people that I was with says, well, if you want to know the recent history, go to the museum. Hanyuma umwe mu bakozi b'Imana twari hamwe arambwira ati niba ufite amatsiko yo kumenya amateka ya vuba y'igihugu cy'u Rwanda uzasura urwibutso rwa Jenoside. The Genocide Museum. Urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi. And as you were singing a moment ago, I wonder how many of those saints that are, their bones and bodies are in the ground, I wonder how many are in heaven saying Alleluia and praising the Lord. Hanyuma igihe mwahimbazaga Imana ndibaza ko abenshi muri abo ngabo batabarutse batuvuyemo, bamwe muri bo amagufa yabo ari hariya bari mu ijuru bareba hasi bagahimbaza Imana bakavuga ngo haleluya. Many of your grandparents, many of your uncles, bamwe nawe ni basogokuruza, abandi ni ba data wacu.
Your grandma, your grandpa, some of your brothers or sisters are there. bamwe ni ba sogokuru, abandi ni ba nyogokuru, abandi ni abavandimwe. And praise God, you're going to see them again. Imana ishimwe yuko rimwe tuzahura nabo. And there will be great rejoicing in heaven. Bizaba ari umunezero ukomeye mu ijuru. And as you sung some of the old songs this morning, igihe rero mwaririmbaga zimwe mu ndirimbo za kera muri iki gitondo, it was the songs that they sang. zimwe muri izo ndirimbo nizo baririmbaga bakiri aha ku isi. And heaven is going to be a great place of reunion. Ijuru rero hazaba ahantu h'umunezero igihe abantu bazongera kubonana. I want us to talk today, though, about you. Nifuza kubabwira ibyanyu. What would your grandparents say to you if they could talk to you? Banibaza ngo abo batubanjirije bagiye bavuga iki baramutse babasha kubwira mwebwe. What is the next chapter for Rwanda? Nibaza ngo ni ikihe kigiye gukurikira ku gihugu cy'u Rwanda. Life is a series of chapters. Kubera ko ubuzima ni uruhererekane rw'ibintu bitandukanye. And you have gone through a difficult chapter in the past. Kandi mwanyuze mu bikomeye muhahise. And I was thrilled and surprised to see Rwanda when I came in on the airplane. Ariko igihe nazaga mu ndege manuka hafi ku kibuga cy'indege naratunguwe kubona u Rwanda ukuntu rumeze. Rwanda is beautiful. U Rwanda ni rwiza cyane. It is a beautiful nation, beautiful people. It is the diamond of all of Africa. Ni igihugu cyiza, n'abantu beza, ni diama ku mugabane wa Afrika. And I commend you. You have done a wonderful job of trying to rebuild. Kandi ndabashimira mwebwe kubera uruhare mwagize, mwakoze akazi keza mu kugerageza kongera kubaka iki gihugu. And the world is watching. Kandi isi yose irimo kubareba. Not only are they watching, kandi ntabwo ari kubareba gusa, but get ready, they are coming. Mwitegure kubera ko bagiye no kuza. The largest international airport will be opened in 2024 right here. Birazwi ko ikibuga cy'indege kinini cyane kizafungurwa mu mwaka wa 2024 hano mu Rwanda. And for the first time, the world will be able to come from all over the world to this airport. Kandi bwa mbere mu mateka isi yose izaza inyuze kuri icyo kibuga. What will they see? What will they hear? What will they feel? Ese bazabona iki? Bazumva iki? Baziyumva gute igihe bazaza? What kind of reputation will you have? Icyo gihe muzaba muvugwaho makuru ki? Will they know you for your beautiful jungles? Ese bazabamenyera ku mashyamba meza mufite? Will they know you for your gorillas? Bazabamenyera ku ngagi zo mu birunga? Will you be known for your beautiful city and buildings? Bazabamenyera se kuri uyu mujyi mwiza murimo mwubaka? Will you be known for your cleanliness? Bazabamenyera se ku isuku mufite? What will they know you for? Bazabamenyera kuki? Would it not be fantastic for them to know you as a nation that loves God with all your heart? Ndatekereza ko bazabamenyera ko muri igihugu gikunda Imana n'umutima wanyu wose. Would it not be awesome for them to know Rwanda is a place that honors God and praises God and sings praise to Him, and wow, you can sense His presence in the nation? Kandi byaba ari byiza cyane babamenye nk'igihugu gishima Imana kiyihimbaza, bahagera bakumva kubaho kw'Imana kuri aha hantu. There have been a few times in my life where I have gone into a city, and when I went into the city, I said something's different. Ni inshuro nkeya mu buzima bwanjye nageraga mu mujyi ahantu hatandukanye, nahagera nkumva hari ikirere gitandukanye. I do a lot of work in China with the underground church.
nakoreye akazi gatandukanye mu Bushinwa nkorana n'itoro ryaho riri mu bwihisho. I've gone into some cities where I felt a dark cloud and a heaviness. Hariho imijyi imwe n'imwe yaho mu Bushinwa nageraga nkumva hari igicu rwose kijimye kandi kiremereye. It was so heavy you could sense the presence of a principality, an evil spirit over an area. Cyabaga ari ikirere kiremereye ku buryo ubasha kumva ko hari presence y'abadayimoni n'abatware mu kirere babandije ijambo ry'Imana rivuga. I have gone into the city of Fancheng. Nagiye mu mwe mu mijyi witwa Fancheng. And I have sensed the presence of the Lord. Hanyuma ho numva hari ukubaho kw'Imana. Nkumva ikirere cyaho kirimo Yesu. And when I drove into the city, I said, what is different with this city? Ndimo ntwara imodoka ninjira muri uwo mujyi naribaje ni ko numva muri uyu mujyi bitandukanye niki gitandukanye aha hantu. And I found the history that many Christians had died for the faith proclaiming Jesus. Hanyuma nkurikiranye amateka yaho nsanga muri uwo mujyi harimo abakristo benshi banapfuye bazira kwizera kwabo muri Kristo. I heard about a pastor had gone to prison. Numva amateka y'umupastori wagiye muri gereza and died for the faith. Hanyuma agapfa azize kwizera kwe. At the same time, I worshipped with the church there. Hanyuma kandi mbasha gukorana no gusabana n'itorero riri muri uwo mujyi. And I interviewed a lady called Sister Han. Hanyuma nza kuganira n'umwe muri bashiki bacu witwa Sister Han. And I asked the pastor, I said, can I talk to Sister Han? Hanyuma nsaba uruhushya pastor namubaza ese wamyemera nkaganira na Han mushiki wacu Han. He said, sure, you would be welcome to talk to Sister Han. Ati nta kibazo mwavugana rwose nta kibazo. I noticed her, she just radiated the love of Jesus. Hanyuma wamurebaga mu maso ukabona ubwiza bw'Imana mu maso ye. Her countenance, her look, her smile, the sparkle in the eyes. I said, something's different with that lady. Uko areba uko amwenyura mu maso ye waramurebaga ukamubona mu bwiza bw'Imana. And I asked the pastor, can I ask her any question? Or since she's a Chinese lady, I'm an American, there are some subjects I need to stay away from. Hanyuma mbaza pastor ntese namubaza ikibazo cyaricyo cyose cyangwa wenda kubera umuco kubera ko ari umushinwa kazi nge nkaba umunyamerika wasanga hari ibintu bimwe bitemewe ko nabimuganirizaho. And he said, no, you can talk to Sister Han about anything. If she doesn't want to talk, she will tell you. Pastor aravuga toya nta kibazo ushobora kuvugana na Sister Han niba wenda icyo umubaza adashaka kukivugaho ari bukubwira ariko nta kibazo gihari. I asked him, I said, has she been persecuted? Ndamubaza nse yigeze arenganywa? And he said yes. Aravuga ngo yego. And I said, can I talk to her about the persecution? Hanyuma mbaza pastor nse nshobora kubaza uriya mushiki wacu ibijyanye n'uburyo yarenganyirijwe kwizera? And he said yes. Aravuga ati nta kibazo rwose. I was doing a training, and one of the breaks, I pulled Sister Han aside and got my translator. Narimo ntanga amahugurwa hanyuma mo hagati nza guhamagara uwo mushiki wacu Han araza hamwe n'uwansemuriraga. I said, Sister Han, I talked to your pastor, and he said that you are one of the pillars in the church. Navuga ni mushiki wacu Han navuganye na pastor wawe arambwira ngo uri umwe mu nkingi zo muri itorero. And she smiled and sort of said yes. Araseka aravuga ati cyashoboka. I forgot to tell you, when I talked to the pastor, I said, what is her role in the church? Nibagiye no kubabwira ko nkivugana na pastor namubajije ngo uyu mushiki wacu ashinzwe iki mu rusengero. He said, we have millions of Chinese believers in China. Arambwira ngo dufite amamiliyoni y'abashinwa bizera Kristo. He said, in our network, Sister Han is highly respected. Hanyuma aravuga ngo muri abo bose mushiki wacu Han ni umwe mu bantu bubashywe. She has a women's ministry where she mentors
1,000 women. aravuga ati muri abo bantu bizera imana hari we ashinzwemo gukurikirana icyiciro cy'abagore kigizwe n'abagore bageze mu 200. And I said, wow. hanyuma ndatangara. So when I talked to her, I said, Sister Hannah, I understand you have had some persecution. hanyuma ndimo mvugana n'uwo mushiki wacu navuga ni mushiki wacu Hana, numvise ko hari ukuntu warenganyijwe. And she said, yes. aravuga ati yego. And I said, I understand you went to prison. hanyuma navuga nti ndabyumva ubwo wanagiye mu buroko muri gereza. And she said, yes. aravuga ati yego. I said, what did that look like? What was it like? hanyuma mbaza uwo mushiki wacu ntibyari bimeze bite aho ngaho muri gereza. She said, I was on the platform and sharing my testimony, and the Chinese kicked in the doors and came in and arrested me and took me to prison. aravuga ati nari ahantu muri kave ndimo basangiza ubuhamya bwanjye, inzego z'umutekano z'abashinwa zirinjira baramfata bahita banjyana muri gereza. I said, what was that like? And she said, it was terrible. aravuga ati byari bimeze bite? aravuga ati byari biteye ubwoba. They beat me and they put me in chains. aravuga ati barankubise banziritse iminyururu. And I had hard labor. They made me do hard work. ati hanyuma batujyana gukora imirimo y'agahato. And told me never to talk about Jesus. hanyuma bakayihora batubwira bati ntimuzongere kuvuga Yesu. And I said, well, how long were you in prison? And she said, 50 days. hanyuma ndamubaza ngo wamaze igihe kingana iki muri gereza? aravuga ngo iminsi 50. I said, what happened in prison? And she said, 18 women trusted Jesus as Lord and Savior. hanyuma ndamubaza ngo byagenze bite muri gereza? aravuga ati abagore 18 bahise bakira umwami Yesu nk'umukiza wabo w'ubugingo bwabo. You haven't heard anything yet. ntacyo murumva mwe muretse. I said, well, how many times you been to prison? She said 4. hanyuma ndamubaza ngo wafunzwe kangahe? aravuga ati nafunzwe inshuro enye. And I said, so that was the first time. What was the second time like? hanyuma ndamubaza ngo aho wambwiraga ni ubwa mbere, hanyuma ubwa kabiri bwo byagenze bite? She said, I was teaching a big women's class and the police raided the building and arrested me, put me in chains and took me to prison. aravuga ati ubwa kabiri nari ndimo mbwiriza iterano rinini ry'abagore, hanyuma abapolisi b'Ubushinwa baratwinjirana bahita bamfata baranzirika bantwara muri gereza. And I said, what happened in prison? hanyuma ugeze muri gereza bigenda bite? She said, it was very, very difficult. hanyuma arambwira ati byari bikomeye cyane. And I said, what was the outcome? hanyuma ndamubaza ngo hanyuma havuyemo uwuhe musaruro? She said, revival came to the prison and many women trusted Jesus. aravuga ati hahise haba ububyutse muri gereza, hanyuma abagore benshi bizera Kristo. And the prison guards beat me terrible. hanyuma abarinzi ba gereza barankubita biteye ubwoba. I said, what about the third time? mpitamubaza none se ubwo bwa gatatu uko byagenze bite? He said they raided again, and she said I was 19 the first time, 23 the second, 26 the third time. I was 26 years old, and when they raided, she said I had a baby. aravuga ati ubwa gatatu nanone narimo nigisha, hanyuma baraza barantwara. atariko burya ubwa mbere bantwaye mfite imyaka 19, ubwa kabiri bantwara mfite 23, ubwa gatatu bantwara mfite 26. ati kandi ubwo bwa gatatu ubwo nari mfite n'uruhinja. And when they raided, they saw me and they grabbed me. aravuga igihe batwinjiranaga barambonye baramfashe. And I handed my baby, 1-month-old daughter, to another lady and said, please take care of my daughter. hanyuma mfata uruhinja rwanjye rwari rumaze ukwezi kumwe, nduhereza umwe mu badamu bari basigaye, ndamubwira ngo uzamumfatire neza. And I said, what was it like? And she said,
terrible. I didn't know if I would ever see my baby again. ndamubaza nse byari bimeze bite muri gereza, aravuga ati byari biteye ubwoba, ntabwo nzi ko nzongera kugira amahirwe yo guhura n'uruhinja rwanjye. I said, what happened? ndamubaza ngo byagenze bite. She said, revival came to the prison again. hanyuma arambwira ati ubwo nabwo hahise haba ububyutse muri gereza nanone. I said, well, you've had 4. What was on the 4th one? ndamubaza nose ko wavuze ko ari inshuro enye, ubwa kane bwo byari bimeze bite. She said they came back when I was 29, 30, and she said they kicked the door in, came in, they know who I am, and beat me terribly, put me in prison. hanyuma mu bwa kane nanone barongeye barinjira baraza bakubita urugi bansangamo, bari bamaze no kumenya ati icyo gihe nafite nka 29 cyangwa 30, baramfashe barankubita cyane banjugunya muri gereza nanone. And I said, what happened in prison? hanyuma ndamubaza nose muri gereza byagenze bite icyo gihe. She said, I did not stay but 60 days of the 100. aravuga ati namazemo iminsi 60 mu minsi 100. I said, what happened? ndamubaza se byagenze bite. She said, they beat me almost to the point of death. aravuga ati barankubita kugera ku rwego numvaga mvuye mu mubiri. And they said, we arrest you and beat you because you talk about Jesus, and every time you come in here you keep talking about Jesus. aravuga ati turagukubita kubera ko tugufungira kubera ko wizera Kristo ukanamamaza ibya Yesu, kandi wanagera muri gereza ugakomeza ukamamaza ibya Yesu. We are kicking you out of prison, but if we arrest you the next time, we're going to kill you on the spot. aravuga ati turagusohoye, sohoka muri gereza ugende, ariko nitwongera kugufata noneho tuzahita tukwica. She said, I have a death threat on my life. aravuga ati urumva nakangishijwe gupfa ku buzima bwanjye, bambwiye ko bazanyica. I was there for several weeks, and I remember when Sister Han stood up to preach. namaze y'ibyumweru byinshi, hanyuma ndibuka umunsi umwe uwo mushiki wacu Han ahagurutse noneho kubwiriza. The anointing of God was upon her. icyubahiro cy'Imana, gusigwa amavuta y'Imana yari ari kuri we. The people were weeping as she preached. atangiye kubwiriza gusa abantu amarira atangira kugwa. And the women looked to her to give them counsel and wise counsel, and they know her heart. She loves Jesus with all of her heart. abagore bose bari bahari niwe barebagaho bamushakiraho inama nzima, kubera ko bari bazi ko akunda Yesu n'umutima we wose. She mentors young ladies. yatozaga abagore bakiri batoya. She teaches young ladies. akigisha abagore bakiri batoya. She pours her life into young ladies. hanyuma ubuzima bwe akabusuka muri abo bagore bakiri batoya. She teaches them the word of God. akabigisha ijambo ry'Imana. She teaches them how to be wives and mothers. akabigisha uko umuntu aba umugore mwiza mu rugo n'ukuntu aba umubyeyi mwiza ku bana be. I wonder, ladies, let me talk to you. ndibaza bashiki bacu, reka mvugane namwe. Who is your mentor? ninde ugutoza wowe? The Chinese have Sister Han. abashinwa bafite Sister Han. Who is your mentor? wowe ninde ugutoza? What lady do you go to? What godly lady do you go to get counsel? nuwuhe mubyeyi wubaha Imana ujya kureba kugira ngo aguhe inama nzima? Who poured into you? ninde ugusukamo ubuzima bwe? What lady has made the most difference in your life? ninde mubyeyi wubaha Imana wagize impinduka nziza mu buzima bwawe? When you have problems in your marriage, what other lady do you talk to? iyo mu rushako rwawe byivanze byagoranye, nuwuhe mubyeyi wubaha Imana ujya kureba? When you have problems with your children, what other lady do you talk to? iyo bitarimo bikunda mu bana bawe mu rubyaro rwawe, nuwuhe mubyeyi wubaha Imana ujya kureba? I'm going to bring a challenge to you ladies. ndifuza kubahinyuza
bashiki bacu muri aha ngaha. I'm curious. I know that Rwanda is a young nation. I'm told that about 80% are under 40 years of age. Ndabizi u Rwanda ni igihugu gitoya kubera ko bambwiye ko abarenga 80% bafite munsi y'imyaka 40. How many of you ladies are under 40? Raise your hand. Abakobwa n'ababyeyi muri aha ngaha mufite munsi y'imyaka 40 muzamura ikiganza turebe. Abari munsi y'imyaka 40. Real high. Mukizamure cyane. Hold them up, let me see. Wow. Okay. Put your hands down. How many of you ladies here are over 50? Raise your hand. Ababyeyi muri aha ngaha mufite hejuru y'imyaka 50 muzamure ikiganza turebe. Higher? Muzamure cyane. Wow. It's about right. There are fewer over 50 and more younger ones. Uko bigaragarira amaso abarengeje 50 ni bakeya, abari munsi ya 40 nibo benshi. You don't need to raise your hand, but I want you to think. Ntago ari ngombwa kuzamura ikiganza, ariko reka utekereze kuri iki. Rwanda is the youngest nation in the continent of Africa, probably in the world. U Rwanda ni igihugu gitoya kikiri gito mu myaka ugereranyije n'abaturage bagituye muri Afrika yose cyangwa se no ku isi yose. Because of the generation that should be here, because of genocide, the older generation, the mentors, the grandpa, the grandma, the older, they're gone. Impamvu nukubera ko hari benshi bakabaye bari aha ngaha, ariko bitewe n'amateka yatambutse na genocide yahabaye, abo ngabo baratambutse baragiye. Many of you do not have grandparents. Benshi muri aha ngaha ntago mufite basogokuru banyu. And there is a vacuum over Rwanda. Who will step in and says, we will take the next generation? Hanyuma harimo icyuho mu Rwanda kubera ko nta bantu bahari bahaguruka bavuga bati tugiye gutoza abakiri batoya urubyaro ruzakurikira. Every young lady needs to have an older lady who will pour into her. Buri mukobwa na buri mubyeyi mutoya akeneye kugira umubyeyi ukuze umwigisha umutoza. My mother, I am 72. My mother is still alive at 93. Njewe umubyeyi umbyara mama umbyara kandi njewe mfite imyaka 72 mama umbyara aracyariho afite imyaka 93. And my 93-year-old mom is mentoring young ladies. Kandi uwo mubyeyi wanjye mama umbyara ufite imyaka 93 afasha atoza abakobwa n'abadamu bakiri batoya. In her church. Mu rusengero rwe. She is the matriarch, the oldest woman. Niwe mukuru w'ababyeyi aho ngaho. And I call her and she's hard to get on the phone and I would say, Mom, I called 3 times. What happened? She said, oh, I was on the phone helping so-and-so with her marriage, helping so-and-so with her children. Hari igihe njya muhamagara ntafate telefone nkongera aho aje kuyifatira nkamubaza niko naguhamagara inshuro 3 zose wari urihe, akavuga ati nari ndimo mvugana na kana kamufasha mu rugo rwe bitameze neza, narimo mvugana na kana kamufasha mu burezi bw'abana be. Nuko who are the women mentors in this church? Ndibaza ngo nabahe babyeyi batoza abandi muri uru rusengero. How many of you older women would be, don't raise your hand, I want you to think and pray and listen to the Holy Spirit. How many of you would be willing to help a young lady? Ndimo ndibaza ntabwo ari ngombwa ko muzamura ibiganza, ariko ndimo kwibaza ngo nabahe babyeyi biteguye gufasha abakiri batoya kuri bo. In the book of Ruth in the Old Testament, mu gitabo cya Rusi mu isezerano rya kera, we have 3 ladies in the book of Ruth. Harimo abadamu batatu mu gitabo cya Rusi. It's a very short book. It's only 2 pages. Ni igitabo kito cyane kiri ku mapaji 2 gusa. In verse 1 of Luke, it says, now it came to pass in the days when the judges ruled, there was a famine in the land. Ku murongo wa mbere w'igice cya mbere haravuga ngo mu minsi y'abacamanza inzara yateye mu gihugu.
They were in a foreign country and there was no food. bari mu gihugu cy'amahanga kandi nta byo kurya byari bigihari. And if you read the story, we don't have time to read it, but if you read the story, ntabwo dufite umwanya uhagije wo gusoma, ariko uramutse usomye iyo nkuru yose, their husbands had died. abagabo babo bari barapfuye. We don't know fully what happened. They may have been killed in war. Bibiliya ntabwo tubwira icyabishe, bashobora kuba barishwe mu ntambara. They could have been massacred. Bashobora kuba barishwe n'abandi bantu. They could have died from no food. Bashobora kuba barishwe n'inzara. But whatever, they were three ladies that were widows. They had no husband that died. Icyaba cyarabaye icyo ari cyo cyose, icyo tuzi nuko bari abapfakazi batatu bari mu bibazo kandi badafite abagabo. The oldest one's name was Naomi. Umukuru muri bo yitwaga Naomi. And Naomi had two sons. Naomi yahoranye abahungu babiri. And one of them married Orpha, and the other one married Ruth. Umwe muri bo yari yarashatse Orupa, undi yari yarashatse Rusi. So the mother-in-law and the two daughter-in-laws are together. Mwani magambo ni nyirabukwe n'abakazana babiri. And there's famine, there are no husbands, and they're going back home to look for food. Bari mu nzara nta bagabo bafite, noneho bari mu rugendo basubira iwabo gushakisha ko babona ibyo kurya. One of the daughter-in-laws was Ruth, who was a Moabite. Umwe muri abo bakazana yitwaga Rusi, yari umumowabu. She grew up in the land where the famine was. Yakuriye muri icyo gihugu aho ngaho hari harateye inzara nyine. And her people had worshipped idols. Bene wabo basengaga ibigirwamana. But they're starving, and so they started walking back home towards Israel. Hanyuma inzara iteye bafite ikibazo bajyana na mukecuru gushakisha aho babona ibyo kurya. And Naomi, an old lady with two young ladies, turn and say, ladies, why don't you go back and find your husband's family? And I'm an old woman, why are you following me? Hanyuma muri urwo rugendo Naomi mukecuru arabahindukira aravuga ati bakobwa muracyari batoya mwikwirwa munkurikira nimwigendere mureko umwana abona abagabo babashaka. Orpha, one of the girls, says, I'm going to do that. Hanyuma Orupa aravuga turakoze cyane kubwiyo nama ndigendeye. But Ruth, listen to what she said in verse 16. Hanyuma Rusi mwumva icyo yavuze ku murongo wa 16. Ku murongo wa 16 Rusi aramusubiza ati winyingingira kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira kuko aho uzajya ariho nzajya kandi aho uzarara ariho nzarara ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. She looks at Naomi and says, I'm going with you. Areba Naomi aravuga ati ndagukurikira. I'm a Moabitess, you're an Israelite, but I'm going to leave all of my people and I'm going with you. Aramureba aravuga ati ndabizi ngewe ndi umumowabu wowe umwisiraheli ngiye gusiga bene wacu ndagukurikira. And your people will become my people. Abantu bawe ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye. And your God is different than my gods, but your God, I will embrace your God and he will be my God. Ndabizi Imana usenga itandukanye n'ibigirwamana byacu ariko Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. In this story, they go back to Israel and Naomi is looking for food, hoping for food, and she knows she has a relative that has a farm. Hanyuma baragenda bagera muri Israeli. Na Naomi bari bagishonje barimo bashakisha aho babona icyo kurya. Naomi yibuka ko afite mwene wabo ufite amasambu. And in their culture in that day, when a man had a farm, he left a little of the crop, the field, on the side of the road for the widows. Hanyuma icyo gihe mu muco wabo iyo umuntu yabaga afite amasambu ntabwo yasaruraga ngo amareho ahubwo yagenda agasiga imyaka mikeya mu nguni z'imirima kugira ngo abapfakazi n'abashonje babone icyo bahumba. The young farmer that owned the farm's name was Boaz. Hanyuma uwo muhinzi ukiri mutoya ni yitwaga Boaz.
And when he saw Ruth, he said, he told the workers, leave a little extra for her. hanyuma bowazi abonye rusi arimo guhumba atangira kubwira abakozi bamukoreraga ati mujye musiga n'ibindi byinshi kugira ngo aze kubona icyo afata. And Naomi sees what has happened, and she begins to give godly counsel to Ruth. hanyuma mukecuru Naomi abona uko bigenze, hanyuma atangira kugira inama Rusi, inama z'umuntu w'Imana. You go to the end of the book of Ruth, hanyuma reka tugere ku mpera y'igitabo cya Rusi, and Ruth and Boaz become husband and wife. murabizi Rusi yaje gushakana na Boaz, And then when they have a baby. baza no kubyara umwana. And notice, read verse 16 ku murongo wa 16 w'igice cya through 16 and 17. ku murongo wa 13 n'uwa 17 w'igice cya 4 haranditse ngo Naomi ajyana uwo mwana amushyira mu gituza cye, aba umurezi we. Abagore b'abaturanyi be bamwita izina bati Naomi abyariwe umuhungu, bamwita Obedi ari we se wa Yesayi, se wa Dawidi. Notice that verse. The baby's name was Obed. murebe neza muri ya murongo haranditse ngo umwana wahavutse yiswe Obedi. He was the father of Jesse. Ni we se wa Yesayi. And Jesse was the father of David. hanyuma Yesayi niwe wabyaye Dawidi. And you go all the way down, Obed was the great grandfather of Jesus Christ. wakurikirana uko ibisekuruza byakurikiranye, uwo Obedi wavutse aho ngaho niwe waje kuba sekuruza wa Yesu Kristo. Wow. Biratangaje. It all began with an older woman mentoring a younger woman. byahereye ni ku mukecuru watojeje umukobwa ukiri mutoya, umugore mutoya. You older ladies, it's your responsibility to mentor the young ladies. ku badamu muri aha ngaha ni inshingano, ku bakuze ni inshingano zo gutoza abakiri batoya. Because of the genocide, the whiteboard, the history of Rwanda, it was erased. kubera jenoside yahabaye, urubyaro rumwe hariho abantu yahitanye benshi. That generation is gone. igisekuru cyose cyaratambutse. There is a gap. harimo icyuho. You've got a young Rwanda, but who will train them? Who will write the next chapter? harimo ni igihugu gitoya, ariko uribaza ngo ninde uzatoza, ninde uzafasha abarimo babyiruka. And the older generation here, if not you, then who? hanyuma bari aha ngaha mukuze, niba atari mwebwe, umuntu aribaza ngo ninde uzabikora, ninde uzatoza abato. Who's going to help the younger generation? niba atari mwebwe, ninde uzafasha abakiri bato babyiruka. If not you, who is going to help rebuild and help the younger generation? niba atari mwebwe, ninde uzafasha kubaka, gufasha gutoza abarimo babyiruka. And if not now, then when? niba bidakozwe nonaha, muratekereza ko bizakorwa ryari? Don't wait. ntabwo ari ngombwa, ntimukwiye gutegereza. Older generation, you're like me. You're getting old. mwebwe mukuza murimo mumeze nkanjye, murimo murasaza. You're going to die. muzava muri uyu mubiri. Help the younger generation while you have time. nimutangire mufashe abakiri batoya mugifite umwanya. And younger generation, young ladies, get you a mentor. hanyuma mwebwe batoya, abakobwa namwe bagore mukiri batoya, nimushake abazajya babagira inama muri abo bakuze. Let the older lady know, hey, I want to go with you. I want your help. I need godly counsel. Tell the older lady, I need you to be my Naomi.
nimwegere abo babyeyi bakuze, mwebwe mukiri bato nimubegere mubabwire muti turashaka kwigira ku birenge byanyu, turashaka ko mudufasha, turashaka ko mutubera ba Naomi tukababera ba Rusi. I don't have a grandma. I don't have a grandma for my kids. I don't know. There are a lot of questions about how to live with a husband for many years. Help me. Help me. Nimubegere mubabwire muti ntago mfite nyogokuru, ntago mfite umubyeyi, nyemerera umbere nyirakuru w'abana banje, hanyuma umfashe mu kurera. And I say to the young ladies, don't wait on the grandma to come. The older ladies say, well, if I can help you, I'm here. Ndababwira mwebwe mukiri batoya, bakobwa namwe badamu mukiri batoya, mwitegereza ko bamukecuru ari bo bazaza bakavuga bati turahari niba dushaka twagufasha, ahubwo mwebwe nimutera intambwe mu basange. No, you grab the older lady. I need your help. I'm not letting you go. I want to go where you're going. Help me. Nimuafati ibitenge abo babyeyi bakuze mubabwire muti turashaka kugendana namwe, turashaka ko mudufasha. Ruth was desperate. Rusi yari yabuze uko bigenza. Naomi, I cannot stay here. I cannot go back here. I have nothing back here. Where you go, I want to go. I want your God to be my God. Niyo mpamvu yabwiye Naomi ati ntago nsubirayo, ntacyo njya kurebayo, aho ujya niho njya, Imana yawe nizaba Imana yanjye. Amen. Men. What about you, men? Ese mwebwe bite abagabo muri aha? Go to 1 Kings. Reka tujye mu gitabo cya mbere cy'abami. Chapter 19 verses 19 through 21. Mu gitabo cya mbere cy'abami mu igice cya 19 ku murongo wa 19 kugeza kwa 21 haranditse ngo nuko avayo aragenda asanga Elisa mwene Shafati ahingisha inka zizirikanijwe ebyiri ku mirongo 12 ahagaze ku murongo uheruka. Eliya akeberezaho aramusanga amunagira umwitero we, maze Elisa asiga inkaho arirukanka. Akurikira Eliya aramubwira ati ndakwinginze reka mbanze njye guhoberana na data na mama mbone kugukurikira. Nawe aramubwira ati subirayo hari icyo ngutwaye. Nuko arorera kumukurikira, asubirayo, yenda inka ebyiri arazica, atekesha inyama ibiti by'imitambiko yazo, agaburira abantu bararya, ahera ko arahaguruka akurikira Eliya akajya amukorera. A young farmer with oxen, big oxen, plowing a field. Numugabo wari ukiri mutoya wari ufite amasambu afite n'inka ziyahinga. God calls him to be a prophet. Imana yamuhamagara ngo ahinduke umuhanuzi. He's been a farmer. He's never been a prophet. Yari umuhinzi, ntago yigeze aba umuhanuzi mbere. But he's obedient. I love his heart. He's obedient. Ariko umutima we nawo ukunze cyane, yari afite kumvira. And the Lord tells him, go and join yourself to the old prophet. Hanyuma Imana yamubwiye ati genda ukorane n'uyu muhanuzi ukuze. He kills his oxen and burns his plows. He makes a fire and burns the oxen. Abaga inka ze yahingishaga n'imitambiko yazo arayitema ayitekesha izo nka yabaze. And he follows the old prophet. Hanyuma atangira gukurikira umuhanuzi ukuze. Listen to their names. The young prophet is Elisha. Mukurikira aya mazina, uyu muhanuzi mutoya niwe witwa Elisa. And the old prophet is Elijah. Hanyuma uyu muhanuzi mukuru yitwa Eliya. And so Elisha goes and joins the old prophet. Hanyuma Elisa aragenda akurikira uyu muhanuzi ukuze. He wants to learn everything from the old prophet. Yagendaga mwigiraho kuri buri kintu cyose. And the old prophet Elijah says, well, okay, Elisha, just follow me, let's go. Hanyuma muhanuzi muzehe akajya abwira Elisa ati wowe nkurikira gusa. And the young prophet listened and learned from the old prophet. Hanyuma uyu muhanuzi mutoya Elisa nawe akajya atega amatwi kandi akigira kuri Eliya. He saw the old prophet do miracles. Yabonye uyu muhanuzi ukuze arimo akora ibitangaza. He heard the old prophet preach. Yaramwumvise arimo abwiriza.
He saw the old prophet stand against a wicked king and a wicked queen, Ahab and Jezebel. yaramubonye ahanganye n'umwami w'umunyabyaha witwa Ahabu n'umwamikazi w'umunyabyaha witwaga Yezebeli. He watched the old prophet challenge 400 prophets of Baal, of pagan god. yabonye umuhanuzi ukuze w'umusaza arimo ahinyuza abahanuzi 400 ba Bayali. He watched the old prophet call down fire from heaven. bari kumwe igihe uyu muhanuzi ukuze yahamagaraga umuriro ukava mu ijuru ukaza. He learned, he had a great mentor in the old prophet. yari afite umutoza ukomeye muri uyu muhanuzi ukuze. He learned how to preach, how to teach, how to confront evil in the old prophet. yize ibyo kubwiriza, yize ibyo guhangana n'ikibi, yize ibyo byose ku birenge by'uriya muhanuzi ukuze. They walked together several years and the young prophet learned. bagendana imyaka myinshi, wa muhanuzi muto yagenda yigiramo. The old prophet poured into the young prophet. umuhanuzi ukuze muzehe Eliya yasukaga ubuzima bwe muri uyu muhanuzi mutoya Elisa. Fast forward to 2 Kings. twihuse mu gitabo cya kabiri cy'abami, Chapter 2, verse 9 through 14. Look at this. mu gice cya kabiri ku murongo wa 9 kugeza ku wa 14 haranditse ngo bageze hakurya Eliya abwira Elisa ati nsaba icyo ushaka cyose ndakigukorera ntaratandukanywa nawe. Elisa aramusaba ati ndakwinginze ndaga imigabane 2 y'umwuka wawe. Eliya aramusubiza ati uransaba ikiruhije cyane, icyakora numbona nkigukurwaho birakubera bityo, ariko nutambona siko biri bube. bakigenda baganira haboneka igare ry'umuriro n'amafarasi y'umuriro birabatandukanya. nuko Eliya ajyanwa mu ijuru muri serwakira. Elisa bibonye arataka ati data wabereye Israheli amagare n'amafarashi. nuko ntiyongera kumubona ukundi, maze afata umwambaro we awutanyaguramo 2 atoragura n'umwitero Eliya yataye asubirayo. ageze ku nkombe ya Yorodani arahagarara, yenda wa mwitero Eliya yataye awukubita amazi, aravuga ati Uwiteka Imana ya Eliya iri hehe? amaze gukubita amazi yigabanyamo 2, amwe ajya ukwayo andi ukwayo. Elisa ahera ko arambuka. They're walking along, and this is the last miracle of the old prophet. In verse 8, the last miracle, they come to the river Jordan. The old prophet takes his mantle. barimo bagendana bagera ku nkombe, hanyuma Bibiliya itwereka ko cyari cyo gitangaza cya nyuma uyu musaza w'umuhanuzi Eliya yakoze. bageze kuri Yorodani avanamo umwitero we akubita mu mazi, amazi aratandukana. And he takes his mantle and strikes the river Jordan with his mantle. afata umwitero akubita mu mugezi wa Yorodani kwa mwitero we. Verse 8 says that when he did that, the waters parted and they walked across on dry ground. hanyuma aranditse ngo abigenje atyo amazi aratandukana, bambuka muri Yorodani humutse. The Lord told old Elijah, the old prophet, your time is up. It's time for you to go to heaven. hanyuma Imana ibwira uyu muhanuzi ukuze Eliya, iramubwira ngo igihe cyawe kirasohoye, ni igihe cyawe cyo kuza mu ijuru. So the old prophet, he knows that, so he turns to the young prophet and said, look, I'm about to leave. God has told me he's taking me, and so you need to go back home. hanyuma uriya muhanuzi Eliya ahindukirana umuhanuzi mutoya aramubwira ati nkubwije ukuri igihe cyanjye kirimo kirarangira, none isubireyo ugende, ntago turi bukomezanye. And the young prophet laughed and said, I'm not going home. I don't have anything to go back to. I burned my oxen and my plows. I'm not a farmer. I'm a prophet. hanyuma uriya muhanuzi mutoya Elisa aramureba araseka, aravuga ati se ndasubirayo njya kugira gute? inka nahingishaga uko nazigenje warabibonye, imitambiko yari iriho niyo natekesheje izanyuma, ndajyayo njye kugira nte? So the old prophet, okay, so they keep walking. hanyuma uyu musaza w'umuhanuzi aravuga ati okay, ati reka dukomeze tugende. But he's walking real close right here. bari begeranye nka gutya. And finally the old prophet stops. hanyuma bitunguranye wa musaza w'umuhanuzi arahagarara. And he says, what do you want from me? aramuhindukirana aravuga ati urashaka iki? nkugirire nte? And the young prophet looks at the old prophet and says,
when you leave this world, I want a double portion of everything you have. hanyuma wa muhanuzi mutoya arihindukira muzeheri aramubwira ati ndashaka ko niba ugiye kunkurwaho unsigira imigabane ibiri y'umwuka ukurimo. I want a double anointing. ndashaka imigabane ibiri y'amavuta ufite. You're a good teacher, Elijah. I want to be a great teacher. uri umwigisha mwiza, ndashaka ko umwigisha uteye ubwoba w'agatangaza. You've done some phenomenal miracles. I want to do some bigger miracles. wakoze ibitangaza bikomeye, njye ndashaka gukora ibirenzeho. And the old prophet says, if you're there when I leave and you get my mantle, then you will get a double portion. aramubwira ati niba igihe uri bube igihe ndi bukurweho n'ubu uri hafi yanjye umwitero wanjye ukawufata, iyo migabane ibiri uri musaba y'umwuka ndimo urayibona. There are only two people in all of the Bible who did not die but went right into heaven. Bibiliya yose havugwamo abantu babiri gusa batapfuye ahubwo bajyanwe bakazamurwa bakajya mu ijuru. One of them was Enoch in Genesis. umwe muri bo ni Enoki wo mu itangiriro. He walked with God and he was not, for God took him. yagendanye n'Imana hanyuma Imana ngo iramujyana. But the other prophet was Elijah. undi wakurikiyeho ni umuhanuzi Eliya. Elijah is walking and he hears the noise, looks up and sees a chariot of fire. Eliya yararimo agenda ngo agiye kumva yumva urusaku, arebye hejuru abona n'amagare y'umuriro aje. And a large group of angels. n'abamarayika benshi bayaherekeje. And they came and Elijah went up into heaven in a chariot of fire. ayo magare y'umuriro araza arahagera, Eliya ajyamo ahita akomezanya nayo mu ijuru. When he took off, his mantle fell. igihe yahagurukaga wa mwitero urahanukuragwa. Elisha saw him leave. Elisa wa muhanuzi muto yaramubonye agenda. He saw the mantle fall. yarawubonye wa mwitero uhanutse. And he remembered what the old prophet said. ahita yibuka icyo wa muhanuzi ukuze yamubwiye. He grabs the mantle aterura wa mwitero and he thinks, the last miracle I saw is when he hit the water. ahita yibuka aravuga ati ikitangaza cya nyuma nabonye akora ni igihe yafashe wa mwitero akawukubita amazi. I wonder if I got the anointing. hanyuma ubu sindamenya neza niba ya mavuta yari kuri Eliya yanjeho. And Elisha walked over to the water with the old mantle and hanyuma Elisa aragenda ajya ku mazi afata wa mwitero wa Eliya akubitaho, abona amazi aratandukanye. the water parted. amazi aratandukana. If you do your homework, and I urge you to do this, nuza gukora ibyo ushinzwe umukoro wawe, kandi rwose ndagukangurira kubikora, and look at Elijah and Elisha, muze kureba ku bya Eliya na Elisa. Elijah did 6 miracles in the Old Testament. Eliya yakoze ibitangaza bitandatu mu isezerano rya kera, And Elisha ariko Elisa did 12. yakoze 12. He got a double portion. cya kindi yasabye cy'imigabane ibiri yarakibonye. Let me talk to the older men. reka nganire n'abasaza muri ahanga hantu n'abagabo bakuze. You're Elijah. muri ba Eliya. If you're here and you're over 50 years old, you're an older man. niba uri ahangaha ukaba urengeje imyaka 50, uri muri abo ngabo ndimo mvuga, muri umugabo ukuze. I asked how many, and there were a number of hands that went up that are over 50. nigeze kubaza mbona abarengeje imyaka 50 ni bakeya rwose. And I asked how many were under 35, and there were more young men under 35 than there were older men over 50. Mwiteno rya mbere nabajije mbaza abari munsi y'imyaka 35, mbona ni benshi cyane, ugereranyije bararuta kure abarengeje imyaka 50. It is time for the men to man up, be the men you need to be, and be the Elijahs and bless the Elishas. ni igihe abagabo bakuze mukeneye guhagarara kigabo
mukaba ba Eliya mugahesha umugisha aba ba Elisa abo batoya bose bari munsi yanyu. There are many young Elishas who do not have an Elijah. Hari benshi ba Elisa abagabo batoya bari ahangaha badafite umutoza badafite umueliya mu buzima bwabo. Many of the young men here that I'm talking to do not have an older, godly, spiritual father that will pour into their lives. Abasore n'abagabo batoya bari ahangaha nta muntu bafite wubaha Imana umugabo ukuze ufite inararibonye wuzuye umwuka wera bashobora kureberaho ngo abatoze. I'm curious, how many of you men over 50 will volunteer and say, if these young men need me, I will be an Elijah for them to help them with their marriage, with their children, with their business, with decisions. I will be a prayer partner. I will be a teacher. I will show them scripture. I will give everything I have to them. How many of you 50-year-old men will stand up and say, I'll be an Elijah? Ndimo ndibaza ku bagabo bari ahangaha mukuze murengeje imyaka 50 ni bande muri mwebwe biteguye guhaguruka ngo batoze babandi batoya babafashe mu rushako rwabo babigisha ko bakunda abagore babo babigisha ko barera abana babo babigisha ko bacuruza neza babigisha ko umuntu yitwara mu kazi babigisha ko umuntu yitwara nk'umuntu w'Imana ni bande muri mwebwe ngo muhaguruke turebe. Do not stand up unless the Holy Spirit prompts you and tells you to stand up. So if you're going to be an Elijah and the Holy Spirit says, volunteer to be an Elijah, let me invite you to stand. Ntuhaguruke gusa kereka umwuka wera nagukoraho ukavuga uti nanjye ndashaka kuba Eliya uzajya ufasha ba Elisa batoya. Ni wiyumva gutyo ukozweho n'umwuka wera uhaguruke turebe. Stand up, let me see. Reka turebe abakuze bari ahangaha. Is there an Elijah in the house? Ba Eliya bari hehe? Ah, we got an Elijah. Amen. Any more? Up there. Got another one up there. Hey, stay standing. We got an Elijah. Wow, where are the Elijahs? Ndimo ndabona umwe hariya ndimo ndabona undi hariya ndimo ndabona abandi bari hehe ba Eliya bazafasha bato. We've got 2 men. Any more Elijahs? Ni abagabo babiri gusa ndimo kubona nta bandi ba Eliya bahari. If you need an Elijah, you've got 2 men who volunteer. Hanyuma nibura ahangaho uri umusore cyangwa uri umugabo mutoya ukaba ukeneye ba Eliya hari abagabo bahagurutse bitanze kuzabikora. And I'm going to raise a question. If you're an older man and cannot stand up, why? Hanyuma mfite ikibazo ndimo kwibaza niba uri umugabo ukuze cyangwa umusaza uraha ukaba udashobora guhaguruka kubw'ibyo n'ukubera iki? And there are all kinds of things going through your head and your heart. Well, I don't know enough of the Bible. It's the pastor's job. He's the Elijah for everybody. Hashaka hari ibintu byinshi urimo wibaza mu mutwe ukavuga uti wenda sinzi Bibiliya cyangwa mukavuga ngo ndashaka iby'Imana yagushyizemo ndashaka inararibonye ufite ndashaka ubwenge ufite ndashaka inshuro ebyiri imigabane ibiri y'umwuka ukurimo. And these men are standing here today saying, hanyuma abagabo bahagaze ahangaha barimo kuvuga ngo I give you all I have to the honor and glory of the Lord. Nditanze kuguha ibyo mfite byose kugira ngo twubahishe Imana. What I know is yours. Ibyo nzi ni ibyawe. What God has taught me, ibyo Imana yanyigishije, I will share with you so you can learn. Nzabisangira nawe wigireho. What is mine is thine. Ibyanjye ni ibyawe. It's up to you to get it. Ni mwebwe mufite inshingano yo kubyakira. I love it. I have some Elishas. Nanjye mu buzima bwanjye mfite ba Elisa. And I love it. Kandi ndabikunda cyane. And they have my number. They can call me 24/7. Bafite nimero yanjye kandi bemere kumpamagara isaha iyo ariyo yose y'umunsi cyangwa y'ijoro. And they do. Kandi baranabikora.
And when they're having problems with the wife, they say, Sam, what do I do? My wife and I, we're having a hard time. iyo bitarimo bicamo bashwanye n'abagore babo afata nimero akahamagara akavuga ati mbarungira inama nje n'umugore wanjye ntabwo birimo bigenda nitware nte. And I tell them, my opinion is worth nothing, but let's find out what God's word says and honor it. hanyuma nkababwira ariko nkababwira ngo igitekerezo cyane ntacyo kivuze, reka ahubwo turebe ngo Imana irabivugaho iki. And we look at God's word and God steps into their marriage. tukareba mu ijambo ry'Imana hanyuma Imana igahitiza mu rushako rwabo bikongera bikamera neza. Last week I had a guy call me and he said, my wife and I are fighting. Icyumweru gishize umwe muri bo yarampamagara avuga ati njye na madamu turimo turarwana. She's very upset. Yandakariye cyane. I said, let's turn in the Bible to Ephesians 4, verse 26. Ndamubwira ngo reka dufungure mu Efeso 4 umurongo wa 28. And it says, do not let the sun go down on your wrath. Haranditse ngo ntuzatume izuba rirenga ukirakaye. And I said, the sun is going down. Ndamubwira ngo kandi izuba rigiye kukurengeraho. Do not lay your head on your pillow ntuze gushyira umutwe ku musego wawe without getting it worked out between the two of you. utarakemura ikibazo cyawe na madamu wawe. Because Jesus said every day has enough problems of itself. kubera ko Yesu yaravuze ngo buri munsi ukwiranywe n'ibibi byawo. And we worked on it. In fact, he said, let me work on it. And he asked me, well, if I work on it and we can't, and the sun's going down and I can't do it, will you help us? I said, get your wife on the phone. hanyuma arambwira ati sani ningerageza gukemura icyo kibazo izuba rikaturengeraho bidakemutse uri bumfashe. hanyuma mpita mubwira ngo telefone yihe madamu tuvugane. And I worked with him over the phone, and before we finished, I said, we're okay, we can go to sleep now. hanyuma turavugana kuri telefone bombi mbere tujya kurangiza baravuga ati noneho ubu bimeze neza ubu twaryama noneho nta kibazo kigihari. It wasn't me, it wasn't my opinion, it was God's word. It's the manual for doing marriage. ntabwo ari njyewe, ntabwo ari ibitekerezo byanjye, ahubwo ni ijambo ry'Imana ryongeye gutunganya urushako rwabo. This Elijah has the manual. uyu mwene data afite igitabo ureberamo. This is his personal manual. iki ni cyo gitabo ureberamo. And he will give you godly counsel. avanye muri iki gitabo azabasha kubaha inama zirimo kubaha Imana. You can trust him. mushobora kumwizera. Amen. Amen. Amen, church. Hallelujah. The men are going to be the men. These men are going to lead the church. By the way, you young guys, you're getting older. reka mbibira kabanga namwe bene data muri hano ubwo mukiri bato ariko namwe murimo murakura. And learn from these guys, because the next generation is going to be raised up and it'll be your responsibility. nimwigire kuri aba bene data kubera ko mu minsi mike namwe muramugezaho abari munsi yanyu barimo babareberaho namwe mukabasha kubatoza. If Jesus doesn't come in our lifetime, we're going to die. Yesu natagaruka vuba tukiriho tuzapfa. If he does come, we are all out of here. naza kandi tuzajyana nawe tugende mu ijuru. But if he doesn't come, we've got a lot of work to do. ariko niba atinze dufite akazi gakomeye ko gukora. And you're the next generation. kandi ni mwebwe. How many of you guys want these men to speak into your life and help you be the man of God you need to be? se ni bande bifuza ko aba bagabo bari ahangaha bazabatoza bakabaganiriza ijambo ry'Imana kugira ngo namwe mu abagabo bakomeye mu ngo zanyu no mu nshingano zanyu? How many? bangahe? Look at those hands. murebe kuri ibi biganza. Okay, so I want you 5. I want one of you to stand over there. reka musabe buri umwe guhagarara hariya. Come stand. You come with me. reka jyane n'uyu nguyu. You stand right here. Pastors, I need you 2 pastors to come here. Abapasiteri umwigisha arifuza ko
I want the next one. Alphonse, come on. reka nsabe Emmanuel, come on. Okay? You guys, come on. Can you? Okay. Very good. Thank you. Okay. Very good. You take over. Ask God to bless so we can wrap the service up. Okay? But don't. The pastors need to line them up and make them in groups. So after church, tell them to hang around and y'all work with them. nk'uko umwigisha bivuze reka dusenga imana hanyuma nyuma y'iteraniro muri busigare gatoya abapasiteri bari bubafashe kubahuza n'aba bantu. Reka dusenga imana. Data wa twese uri mu ijuru, uri Imana igira neza kandi ikiranuka, uri Imana ikomeye kandi ihambaye kuko tubibonye mu ijambo ryawe. Ujye wifuza ko abakuru batoza abatoya, abakuru bakubaha bakwigirwaho n'abatoya bifuza kukubaha, bityo uko ibisekuruza bisimburana abantu bakagenda bigisha abandi, abakecuru bakuze bakigisha abadamu batoya, ndetse n'abagore bakuze, abagabo bakuze, abasaza bakigisha abasore n'abagabo bakiri batoya. Niyo mpamvu dusengeye aba bene data bari aha ngaha, Uwiteka Mana, kugira ngo ubafashe inyota bafite yo kukubaha, yo kuba abagabo nyabagabo, yo kugendana nawe bagukiranukira, yo kugukorera Mana yacu bagera ikirenge mu cyawe Yesu Kristo. Ndakwinze kugira ngo iyo nyota uyihaze, ubahuze n'abazabafasha. Ndasengera n'abakuze bari aha ngaha bifuje gufasha abakiri batoya, kugira ngo Mana yacu uzabane nabo, uzabayobore, uzabafashe, uzabanyuzemo, ibyo wabahaye kunyuramo bigize inararibonye ryabo uzabikoreshe mu kubaka aba bakiri batoya. Reka Uwiteka Mana ukore connections zikenewe kugira ngo igihugu cyubakike, kugira ngo itorero ryubakike, kugira ngo imiryango yubakike, kugira ngo abantu bawe bubakitse. Uko tubisaba ku bagabo niko tubisaba no ku bagore, kugira ngo Uwiteka Mana ukoreshe ababyeyi bakuze, bakoreshe mu kugira inama abakiri batoya, imiryango yubakike, abana barerwe neza, itorero rizamuke neza, igihugu kigira umutekano, amashimwe aboneke hirya no hino mu ngo zacu, ububyutse bwongere buze. Urakoze Uwiteka Mana, umugisha umwigisha, umugisha wa bene data, ni mu izina rya Yesu tubisabye twizeye.